ndabasuje mbifuriza ibihe byiza mwese muri hirya no hino mudukurikiranye muri mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda ndavuga abari mu migabane itandukanye muri Afrika muri Amerika muri Asia Uburayi mwese mwese amahoro y'Imana abanamo nitsenga Imana iriza ko bisanzwe turi muri studio za Isaro TV ndi kumwe n'umutumirwa ahangaha ugiye kutuganirira afite ubutumwa tuzaniye afite agaseke tuzaniye nyabona abo dukurikiranye uri hirya no hino biba ari byiza mu gihe nk'iki kugira ngo umve ijambo ry'Imana anabwiye ko muri izi studio cyangwa se kuri iyi mikoro nazabazanira ba bandi bose basanzwe muzi badafite ibi ubuhamya cyangwa se badafite ijambo ry'Imana rifatika twazanye umukozi w'Imana rero nimbabwira umukozi w'Imana ubwo niko bimeze ko nanjye mba nabonye ikimenyetso cyo gukora umukozi w'Imana agiye kutuganiriza afite ubutumwa Imana yamuhaye ariko kandi afite ijambo ry'Imana tugiye kwinjiramo reka rero ntatinze tubanze tumusengere Imana nitumara kumusengera Imana ubundi aratwibwira ahita akomeza reka dusenge Imana Mu izina rya Yesu Kristo data twese uri mu ijuru turagushimye kandi turaguhimbaje neza n'urukundo rwawe turagushimye ko uduhaye undi mwanya mwiza kandi umwanya w'umugisha wo kumva ijambo ryawe yo kumva icyo dushaka mu gihe nk'iki ngiki nyemerera umukozi twakiriye muri studio mwami ngushimye ko wamurinze mu mayira hose ukabara nawe ageze ahangaha turamwakiriye mu izina rya Yesu mwami tumusabye kwiyumvamo amahoro ituze n'umunezero ndetse n'ikaze biri muri studio mana nyemererwa agiye kuvuga ijambo ryawe nyemerera ijambo ryawe ryo rihora ryera ariko ukomeze kumweza umutunganye birushijeho kandi umwami k'imbaraga umushyira ubwenge muri ubwonko n'umutima ibyo avuga ntavuge kubwe avuga bwirijwe nawe kandi imitima yacu inyurwe rwose kandi nawe nk'umusangiza w'amagambo nawe arembukire muri ayo magambo duheje imyuka mibi y'uburyo bwose yarwoye umwanya yarwoye ijambo ryawe unyemere ijambo ryawe rigere kuri benshi kandi urigera wese rimugirire umumaro ndahubwo nubaye natwe mu gihe tutazi uko kingana ukiyobore nk'Imana kandi wikorere ibyo ushaka kandi ari utanga gufashwa no guhembuka mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Amen. Imana y'amahoro rero gumugisha mukozi w'Imana ndagira ngo mbere yuko utangira winjira mu mwanya wo kuganira n'abadukurikiranye ahubwo wanze utwibwira uri we kugira ngo tukumenye biba byiza cyane kuko ijambo ry'Imana rivuga ko nta bajyana batasezeranye. Murakoze cyane muri studio Agasaro TV nitwa Kambanda Veniste. Ndi umugabo ngira umugore umwe n'abana batandatu. Sengera toro ryamo cyangugo. Ururembo ni Gihundwe Paruwasi ni Kamembe. Murakoze turabashimiye kutwakira. Yego wiyumve mikaze rwose uvuga ubutumwa wumva wirekuye ni wijene iki cyuma n'aya matara nta kibazo bihari ijambo ry'Imana ritambuke neza. Murakoze cyane kuko ari guhaye ritambuka utyo kandi rwose reka nkubwire ngo nyine wiyumvemo uri kumwe na mwene so kandi umwuka w'Imana ari hano iyi kamera witinyuke iyi mikoro yitinyuke n'ubundi sanzwe uvuga ubutumwa kuri za mikoro ubundi twiteguye kwakira ibyo Imana yaguhaye kandi imitima yacu ize guhembuka mu izina rya Yesu ni karibu ndakureka rwose kereka mu gihe bibira biri ngombwa ko hari icyo mubaza ariko mu gihe ntacyo ndi bukubaze umwuka w'Imana akomeza kwiyoborera kandi aguhe natwe bidufasha mu izina rya Yesu amen murakoze cyane reka duhere ku ndirimbo ya 201 tubanze turirimbe nitumara kuririmba dukomeze ikiganiro kivuga butumwa yego murakoze bayoboke mu byuke mwentore z'umwami dufate mu maboko intwaro za Yesu mu nzira yo kunesha tuyoborwa na Yesu tujyane na witeka aturwanirire mu nzira yo kunesha tuyoborwa na Yesu tujyane na witeka aturwanirire Imana ziravuze uti nimwitabe Imana ziravuze uti nimuze mwitabe ikamba ry'ubugingo n'ingabire yanyu
nimwangwa nababisha mukomere murwane mugire umwete mwinshi mutsinde satani nimwangwa nababisha mukomeze murwane mugire umwete mwinshi mutsinde satani mubyuke mutabare mudashidikanya ntihagire usigara mutambire Yesu kandi mujye mutwara intwaro zo kwizera zizatuma munesha mugire ibyishimo kandi mujye mutwara intwaro zo kwizera zizatuma munesha mugire ibyishimo mubyuke vuba vuba murwane mwiwema mwizere izina ryera niryo muneshesha nimuva ku rugamba mutanye na Yesu muzabona amahoro y'iteka mu ijuru nimuva ku rugamba mutanye na Yesu muzabona amahoro y'iteka mu ijuru amen. Murakoze cyane. Turabashimiye abaduteze amatwi muri iki gitondo, dushimiye n'Imana yo mu ijuru iduhaye kubana namwe muri studio mu gitondo nk'iki ngiki. Turagira ngo tuganire namwe amagambo y'ubuhanuzi Imana yashyize ku mutima wacu yo kugezaho abadukurikiye n'abatwumva. Reka dusome igitabo cy'urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi, urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya kabiri. Aravuze ngo nuko niba hariho gukomezwa kuri muri Kristo kandi niba hariho guhumurizwa kuzanwa n'urukundo, niba hariho no gusangira umwuka, niba hariho imbabazi n'impuhwe, musoreshe umunezero wanjye guhuriza imitima mu rukundo. Mwibwira kumwe muhuje imitima, ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe aricyo kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhanwa n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero ku mugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka, ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu isi mu ijuru, cyangwa ay'ibyo mu isi, cyangwa ay'ibyo munsi y'ijuru, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari umwuka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira, uretse igihe mpari gusa, ahubwo cyane cyane ntari
mubariko musohoza agakiza kanyu mutinya muhinda imishitsi kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Mukore byose mutitotombana, mutagishanya impaka kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya, mube abana b'Imana batagira inenge, yabiki gihe kigoramye cy'ubugoryi abo mubonekeramo nk'amatabaza mwisi. Mwerekane ijambo ry'ubugingo kugira ngo mubone kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo yuko ntirukiye ubusa kandi nkaba ntararuhijwe n'ubundi. Reka dusangire aya magambo y'ububahanuzi nk'uko Imana yayasize ku mutima wanjye. Uyu ni Pawulo mu gihe Imana yari imuhamagaye kubwiriza abantu ubutumwa bwiza. N'igihe Pawulo yari ageze cy'uko Imana yari imaze kumuhamagara, amaze kwiyumvamo umuhamagaro wo kumva yakorera Imana, ageze mu matorero arimo abwiriza ubutumwa bwiza hirya no hino, yabwirije i Korinto, ababwira ibyo kugaruka kwa Yesu, ababwira amaherezo n'uko Kristo azagirira abantu neza. Ageze muri itorero ry'i Filipi nuko aganira nabo, arababwira ngo niba hariho gukomezwa kuri muri Kristo kandi niba hariho guhumurizwa kuzanwa n'urukundo, niba hariho no gusangira umwuka, niba hariho imbaraga n'impuhwe, musohoreshe umunezero wanjye guhuriza imitima mu rukundo. Kandi arababwira ngo bibwira kumwe muhuje imitima, mutagira icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwira ko mugenzi we amuruta. Kandi arababwira ngo ahubwo azirikane n'abandi, ariko ababwira ijambo rikomeye ngo tugire umutima nk'umwe ari muri Kristo Yesu. Imana niduhanene umugisha, Yesu atugirire neza. Mbazaniye kuri studio ijambo rivuze ngo kugira umutima umeze nk'uko Imana ishaka. Iki gitondo wowe unteze amatwi kuri studio, ndagira ngo nkubwire ngo Imana irashaka umuntu ufite umutima nk'uko Imana iwushaka. Irashaka abagore bafite imitima imeze nk'uko Imana ishaka. Irashaka abagabo bafite imitima imeze nk'uko Imana ishaka. Irashaka abavuga butumwa bafite imitima imeze nk'uko Imana ishaka. Irashaka abahanuzi bafite imitima imeze nk'uko Imana ishaka. Irashaka abashumba n'abungeri bafite imitima imeze nk'uko Imana ishaka. Irashaka abayobozi n'abayoborwa bafite imitima imeze nk'uko Imana ishaka. Muri iki gitondo jambo riratubwiye ngo tugire umutima nk'umwe wari muri Kristo Yesu. Jambo riravuze ngo kandi uwo nguwo Yesu tuvuze ngo yari afite akamero k'umugaragu w'Imana, ngo ariko aza kureba asanga ngo bidakwiriye ko guhangwa n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Haleluya, Imana itugirire neza. Kandi iki gitondo Imana itwiteho, Yesu naturengere cyane, asanga akwiriye kugira akamero, akiyambura icyubahiro. Kandi yiyambuye icyubahiro araza ngo yicisha bugufi ngo araganduka. Jambo ryatubwiye ngo yemera no gupfa urupfu rwo ku musaraba, ngo nuko arangije ngo agira akamero nk'ak'imbata y'umugaragu. We yiyambura ishusho y'Imana, yiyambika ishusho nk'iy'umuntu, ngo nuko arangije ngo araza hano mu isi. Imana nitugirire neza. Kandi Imana itwiteho mu gitondo nk'iki bishatse kuvuga iki? Iri jambo riravuze ngo mbere na mbere jambo yariho, kandi jambo yabanye n'Imana, aza kwihindura umuntu araza abana natwe.
kandi iri jambo riravuze ngo mu byaremwe byose nta kitararemwe nawe, kuko riravuze ngo yarari mu byaremwe byose, byaba abantu, byaba inyamaswa, byaba biguruka n'ibigendera mu butaka, ibyo byose byaremwe nawe, kuko yarari iburyo bw'Imana, kuko yarafite ububasha. Imana nitwiteho, Yesu atugirire neza. Ariko ijambo riravuze ngo nuko ari mu ijuru, Mani dufashe, nuko ngarareba asanga ngo nuko ari ijyo mu isi ndetse n'ijyo mu ijuru, asanga nta wundi muntu watugeza kugakiza, ngo yiyambura iyi shusho y'Imana araza yihindura umuntu nkatwe. Yesu natugirire neza. Nuko arangije ngo nuko ndetse yareba no mu bizima, areba no mu bakuru, asanga nta muntu wari wo gucungura umuntu uretse Kristo wenyine. Dushimiye Imana muri iki gitondo igimenya imigambi y'abantu, kandi dushimiye Imana muri iki gitondo igiza igakora ibyo bihabanye n'ibyo abantu batekereza muri bo. Ngo nuko rero ngo amaze kwitegereza ngabona mu ijuru mu bizima n'abakuru, ngo nta muntu n'umwe wabonetse uhari wajya gucungura iki umuntu. Ngo nicyo cyatumye asiga Imana mu ijuru, ngo nuko aramanuka araza, ngo ageze mu isi yicisha bugufi, ngo ndetse araganduka yemera gupfa urupfu rwo ku musaraba. Ngo nicyo cyatumye ngo Imana mu ijuru ngo iritegereza ngo ireba guca bugufi kwa Yesu no kuza gucungura umuntu, ngo bituma ngo imuzamura imushyira hejuru. Mani ishimwe. Ngirangije ngimuha amazina, imuha izina risumba ayandi mazina, ngo ndetse arayibyo mu ijuru n'ayibyo mu isi. Mani nitugirire neza. Ngo nuko ngo kugira ngo amavi arayibyo mu isi ndetse n'ay'ibyo mu ijuru, bivuze iki? Biravuze ngo ari ay'ibintu bikomeye ndetse n'ibyoroheje, ngo kugira ngo byikubite hasi, byikubite imbere ye, ngo kugira ngo bimuramye. Imana nitugirire neza. Imana nitwiteho. Bibiliya ivuze iki? Igenda itwereka abantu benshi igenda bagiye bagira urugero rumeze nk'urwo umutima w'Imana ushaka. Reka tuvuge ibi. Nuko umugabo witwa Yosefu, amen, Yosefu yavutse mu bana bene nyina, ngo kandi yari afite umuryango. Ngo ariko Yosefu avuka muri uyu muryango Imana yaramuvuzeho. Mani ishimwe. Bene nyina ntibamenya yuko Yosefu yavutse Imana nyiringabo yavuze isezerano kuri we. Yesu natugirire neza. Ngo nuko Yosefu akura ngo yumve icyo Imana ivugana nawe. Yosefu avuga akura yumva afite inzira zigana misiyoni mu mutima we. Ngo yumva Yosefu akwiriye gukura atinya Imana. Yosefu akura atinya Imana. Yosefu akura yumva ashaka guhanira kugendana n'Imana, kandi ku ijwi ry'Imana imubwiye. Imana itugirire neza. Ngo nuko Yosefu ngo igihe kiragera ngo bene nyina nawe bajya ngo gutashye. Bibiliya itubwiye iki? Yosefu ngo aragenda ngo na bene nyina bajya gutashye, ngo bagera mu ishyamba ngo basobanukirwa Yosefu kumenya uwo ari we. Birakwiriye ko iyi minsi Imana nyiringabo ikwiriye gushyiramo ikinyuranyo hagati n'abantu batwumva cyangwa duteze amatwi, ikwiriye gushyiramo ikinyuranyo hagati y'abantu bizera n'abatizera, kugira ngo bamenye neza ko Imana nyiringabo ariyo yavuganye natwe. Ngo nuko Yosefu ngo bene nyina ngo bumve ngo iby'Imana imuvuzeho bagira ishyari. Ngo ku munsi wo kujya gutashya ngo Yosefu nibwo bamufataga bamuta mu rwobo. Yesu ashimwe. Ngo nuko ngo Yosefu ngo barangije bamuta mu rwobo rw'intare,
ariko ndagira ngo nkubwire ikintu gikomeye abantu baratubana bakatwitiranya ariko ntabwo baza gaciro kibanga ry'Imana yakuvuzaho cyangwa Imana yatuvuzeho nuko ngo Yosefu ngo bamuta mu rwobo ariko bene nyina ntibasobanukirwa kumenya umugambi w'Imana kumuriho amen ngo nuko bamuta mu rwobo mu rwobo ngo bamaze kumuta mu rwobo ngo bene nyina barataha ngo bagera mu rugo baraza ati Yosefu ari he baravuga ati Yosefu twageze mu ishyamba nuko intare iraza iramurya natwe ntitwamenya hano Yosefu yagiye Yesu natugirire neza ngo nuko Yosefu ngo bamuta mu rwobo ngo bene nyina barataha ariko kuko umugambi w'Imana wari umuriwe ndagira ngo nkubwire wa mwene data uduteze amatwi kandi utwumva ko iyo umugambi w'Imana uri kuri wowe inzira zawe ntiziyoba iyo umugambi w'Imana ukuriho ugendana n'Imana iyo ugendana n'Imana umugambi w'Imana ntabwo uyoba ku buzima bwawe nicyo nshaka kugira ngo nkwibutse ko umugambi w'Imana yutuye muri wowe intambara zose naho zaba nyinshi zikugose mujye abantu badatekereza Imana irazi kabana nawe asifiwe Yesu amen ngo nuko Yosefu ngo mugiye bene nyina bari bazi yuko bamutaye urwobo rw'intare ngo hafi aho ngaho ngo haca abantu ngo bagendaga bagiye gutunda cyangwa se bagiye gukora ubucuruzi ngo basanga Yosefu nguwo aragwa arabyuka muri rwo nuko Yosefu ngo ku kintu cyose Yosefu arakiranuka turi ku ijambo rivuze ngo kugira umutima umeze nk'uko Imana ishaka ngo nuko Yosefu ku bakozi arakiranuka ku bintu byose umwami yari afite Yosefu arakiranuka ku byo bamushinze n'ibyo bamurindishije Yosefu arakiranuka Imana nitugirire neza nshuti z'umusaraba murimo muranyumva murimo nkungurikirana muri amasaha ndagushishikariza kukubwira ngo hinduka uve mu byo wari urimo utangire ukora imirimo myiza yo gukiranuka ituma Imana nyiringabo ikubona nk'uko yo igushaka abantu benshi muri iyi minsi barimo barakora ibintu bihabanye n'ubushake bw'iby'Imana ibashakaho ariko Yesu natugirire neza ngo nuko Yosefu ngo agera igihe ngo umugore w'umwami Potifa ngamwitegereza ngareba Yosefu ngamwitegereza gusa ngo yumva aramwifuje ngo yumva ndetse yaryamana nawe ariko Yosefu kuko mu mutima we nta nzira z'ibyaha zari zirimo nta nzira zo kumva yagomera Imana yari atunzemo ngo igihe kiranagera ngo muka Potifa aramuhamagara haramubwira ati Yosefu ndagukeneye kuvugana nawe ngo nuko Yosefu aramwitaba ngo Yosefu ngamwitabije ngo nuko aragenda ngo bagirane ikiganiro ngo bagirane ikiganiro aramubwira ati nta kindi namaramaje kugira ngo nge nawe uyu munsi nk'umugaragu wo mu rugo cyangwa umuja wo mu rugo nge nawe turyamana inshuti z'umusaraba baba bagabo banyumva baba bagore banyumva baba basore banyumva banyumva abakobwa abantu bose ingeri z'uburyo bwose abari hirya no hino mu matorero n'amadini atandukanye Imana itarebye kukomeye cyangwa se koroheje Imana nyiringabo igushaka ni ugukiranuka muri iki gitondo ngo nuko Yosefu akiranuka no ku mugore wa Potifari ngo nuko ku munsi muka Potifari yari yamaramaje ko aryamana na Yosefu ngo nuko Yosefu ngo Yosefu ngakiranukira mu maso ya muka Potifari Imana nitugirire neza iri jambo riravuze ngo dukwiriye gukiranuka ahagaragara n'ahatagaragara dukwiriye gukiranuka aho abantu batureba n'aho batatureba
dukwiriye gukiranuka mu biro runaka dukoreramo, dukwiriye gukiranuka mu bucuruzi runaka tubamo, dukwiriye gukiranuka dukora ingendo z'uburyo butandukanye, kuko ibi bintu bijya gukiranuka aho abantu bareba n'abatareba. Imana yo yita ku gukiranuka k'umuntu, ntabwo yita gukiranirwa. Utaza kwibeshya mwene data cyangwa se unyumva ukagira ngo Imana nyiringabo yita ku muntu ukiranirwa. Oya, ijambo ryarambwiye ngo yita ku muntu ufite umutima umenetse ndetse urindishwa umushyitsi n'ijambo ry'Imana. Amen. Mana nitugirire neza. Ngo nuko Yosefu ngo imbere ya muka Potifari ngo nuko arakiranuka, ngo muka Potifari aramubwira ati Yosefu nje nawe turyamane, aramubwira ati reka nkubwire imyaka n'igihe maze mu rugo iwacu. Umugabo umutwa yanyaguriye ububasha bw'ibintu byo muri uru rugo. Nuko Yosefu aramubwira ati ntabwo bikwiriye ko nje nawe uyu munsi twakora n'icyaha. Ngo nuko ngo muka Potifari yenda kumufata, ngo nuko Yosefu aramwinyigushura, ngo nuko aracika aragenda. Ngo muka Potifari ngasigarana igihamya cy'umwenda wa Yosefu. Imana itugirire neza. Bene data nshuti z'umusaraba, muri iki gitondo ndagira ngo nkubwire ngo dukwiriye gukiranuka ahagaragara n'atagaragara. Iki gitondo Yosefu ngo nuko arangize ngo muka Potifari ngasigarana umwambaro, aramubwira ati rero iki nicyo gihamya nzakuregesha ko washatse kugira ngo uryamane nanjye nonoje nkabyanga. Nshatse kukubwira iki, naho ubona abantu bageze kugira ngo bagire ibihamya bifite ibimenyetso by'ibinyoma. Mwene data ndagushishikariza gusenga kugeza ku rugero rw'uko Imana igukiza ibihamya bifite ibimenyetso by'ibibeshyo. Mwene data ndagushishikariza gusenga kugira ngo Imana igukize uruvugo rw'ibihamya mu bantu by'ibimenyetso bifite ibihamya ariko bitari byo. Ngo nuko Yosefu ngo Imana nyiringabo ngo Potifari ngo abyitegereze ngasanga ngo ibyo Yosefu ngo amurega cyangwa amushinja asanga ni ibinyoma. Imana nitugirire neza. Imana nitwiteho. Imana nyiringabo turi ku ijambo rivuga ngo gukiranuka ahagaragara n'ahatagaragara. Ngo nuko hari n'undi muntu nshaka kuvuga nawe wakiranutse ahagaragara n'ahatagaragara, umugabo witwa Danyeli. Imana nitugirire neza. Ngo nuko mu gihugu i Babuloni Danyeli agerayo, ngo nuko agenda ari umunyagano. Imana nyiringabo ibana nawe, ariko nawe kuko yari afite inzira zigana Siyoni mu mutima, ageze i Babuloni ngo yirinda akwiyandurisha ibyo kurya by'ibwami bibi, akiranuka ahagaragara n'ahatagaragara. Ariko ndashaka kugira ngo nkubaze muri iki gitondo, abantu benshi kuki bashaka kugira ngo bakiranuke ahagaragara ahatagaragara ntibakiranuka? Ariko birakwiriye ko ukwiriye kugaruka ugakiranuka ahagaragara aho abantu batabona. Imana nitugirire neza. Ngo nuko Danyeli arakiranuka i Babuloni akiranuka ahagaragara n'ahatagaragara. Yesu natugirire neza. Nshuti z'umusaraba, mu nteze amatwi muri iki gitondo ndagira ngo nkubwire ngo iyo umuntu afite gukiranuka muri we, Imana iraza ikabana nawe. Ngo kugeza ku rugero Danyeli bamufashe bamushyira mu rwobo rw'intare, ariko kuko yakiranutse ahatagaragara agakora imirimo Imana nyiringabo ishima, nicyo cyatumye ku munsi Imana nyiringabo yamwitegereje bazana abagabo bamureze ngo bamushinja ibinyoma. Ngo barangize babwira umwami, baramubwira ati Danyeli we na bagenzi be ntabwo bitaye ku itegeko wowe wandikishije ugasinyisha ukuboko kwawe, ntabwo bigeze baryitaho. Ahubwo ba Danyeli bitaye ku cyo Imana nyiringabo ibashakaho. Imana nitugirire neza, kandi Imana itwiteho muri iki gitondo. Danyeli arakiranuka, ngo nuko bageza ku munsi ngo bamuta mu rwobo rw'intare. Ngo ku munsi bamutaye mu rwobo rw'intare, marayika aramanuka abana nawe. Marayika aramanuka aramurinda, marayika aramanuka aramutwicira, bituma
bivuze iki biravuze ngo yufite inzira zigana isiyoni mu mutima marayika araza akagendana akabana nawe Daniel bituma ku munsi bamutaye mu rwobo rw'intare marayika ngamanuka araza ngo abumbe iminwa y'intare cyo ni kimwe kabiri mu rwobo rw'intare ngo Daniel iramwisasira gatatu iramwiyorosa ngo ndatse mu kugeza kugihe Daniel atigeze yumva mu rwobo rw'intare agira imbeho ngo nuko akimara kumuta mu rwobo rw'intare ngo imaze kubumba iminwa yayo ngo nuko umwami abura ibitotsi ngo amaze kubura ibitotsi ngo niko ngo kurara adasinziri ngo mu gitondo arabyuka karekare arabaza ati Daniel mugaragu w'Imana ukundwa ese ubundi Imana yawe ukorera yabashije kugukiza amenyo y'intare Daniel amubwira iki aramubwira ngo kuko imbere yayo n'imbere yawe ntagaragaye hari ikirego mfite nicyo cyatumye yohereza marayika wayo kundinda amen Imana nitugirire neza ngo nuko ngo bituma ngo mu gitondo umwami yibambura ashyiraho itegeko ry'uko ngo bakwiriye guhamagara abantu bose mu gihugu Imana nitugirire neza birakwiriye ko iyi minsi n'iki gihe turimo dukwiriye gukora imirimo yo gukiranuka Imana nyiringabo ikadukorera ibintu bituma tugeza ku rugero rw'uko abantu bagera kubona dufite inzira zigana isiyoni zahindura abantu Imana nitwiteho ngo nuko Daniel ngo bahamagara babagabo bamureze bahamagara abagore bateranya abantu ngo nuko barangize baravuga ati mugende mukura Daniel mu rwobo rw'intare Yesu atugirire neza ngo mukura mu rwobo rw'intare ngo nuko Daniel ngo babagabo bamureze ngo nuko babafata kubata mu rwobo rw'intare Bibiliya ivuze iki iravuze ngo nuko bataragera ku mwobo warwo ngo nuko intare basamira hejuru ibamenagurana n'amagufwa yabo Imana nitugirire neza Imana nitwiteho kandi Imana niturengere kandi Yesu akomeze kudufasha ngo nuko aba bagabo ngo barabazana ngo intare ibamenagurana n'amagufwa yabo nguko uko Imana igenda ineshereza abakiranutsi bayo kuko ijambo ryavuze ngo ntago izarangarana intore zitakira ku manywa na nijoro Imana nitugirire neza nuko Daniel bituma Imana nyiringabo mu kigeragezo yari arimo Imana ibana nawe Imana iramutabara Yesu natugirire neza kandi Imana itwiteho Imana iturengere Jambo ryatubwiye iki Jambo ryavuze ngo nuko rero niba hariho muri mwe niba harimo muri mwebwe cyangwa se muri twe gukomezwa kuri muri Kristo kandi hakaba hariho guhumurizwa kuzanwa ndetse n'urukundo Imana nitugirire neza ibi bintu niba hariho gukomezwa tukaba ukaba waramaze kwakira Kristo muri wowe hakaba hariho ndetse no guhuriza imitima muri Kristo hariho n'urukundo birakwiriye ko muri iki gitondo wowe unteze amatwi ukwiriye izi mbaraga zose zihurizwa mu kintu cyitwa urukundo rw'abantu benshi muri iyi minsi rurabuze abantu guhumurizwa ntabwo kugihari abantu kumva iby'Imana ibyabavuyemo kandi kwizera kw'imitima y'abantu ntabwo kukigaragara Yesu natugirire neza Imana nyiringabo muri iki gitondo nitwiteho kandi ijambo riravuze ngo niba hariho no gusangira kumwe ngo niduhurize mu rukundo rwa Kristo Yesu Imana nitugirire neza kandi ngo ijambo riravuze ngo ntihagire ikintu na kimwe iyi minsi ku bantu twamaze kwizera Kristo dukorera kwirema ibice ijambo riravuze ngo kandi umuntu ntiyizirikane ku giti cye ahubwo azirikane mugenzi we Yesu natugirire neza abantu b'iyi minsi barimo barizirikana ariko ntibashaka kuzirikana bagenzi babo Imana nitugirire neza Imana nitwiteho Yesu aturengere kandi Imana idufashe
kandi niko Pawulo yavuze avuga ijambo ryiza nakunze haravuze ngo twebwe abakomeye twihanganira intege nke z'abadakomeye kugira ngo tubabere inyunganizi Imana nitugirire neza amen dukwiriye twebwe abantu Imana yahamagaye ikaduha umwuka wayo wera agatura muri twe akagendera muri twe akaba akorera muri twebwe Imana nyiringabo ikwiriye kudushiramo izindi mbaraga z'umwuka wera zo gutinyuka tugahumurizwa kugira ngo twebwe abakomeye twihanganire intege nke z'abadakomeye Imana nyiringabo nitugirire neza Imana nyiringabo idufashe kandi Yesu akomeze kutugirira kudufasha muri byose nuko yavuze ngo kuri uyu murongo wa 14 yavuze ngo mukora byose mutitotombana mutagishanya impaka kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya mube abana b'Imana mutagira inenge hatagira hagati y'abiki gihe kigoramye cy'ubugoryi abo mubonekeramo nk'amatabaza mwisi birakwiriye muri iki gitondo ndakubwira ngo mwene data wowe unteze amatwi unyumva birakwiriye ko ibe mukora kandi mutitotomba ndetse mutagishanya impaka Yesu natugirire neza Imana nyiringabo kugira ngo mutabaho umugayo muri uyu murimo Imana yagiye ibashinga birakwiriye ko waba umuririmbyi udakwiriye gukora umurimo w'Imana witontombana na mwene so waba umwungeri uhagarariye umukumbi birakwiriye ko ukwiriye gukora umurimo w'Imana utitotombana na mwene so birakwiriye yewe nawe waba umuvuga butumwa n'umuhanuzi birakwiriye gukorana umurimo na mwene so mutitotombana kugira ngo umurimo wanyu utabonekaho umugayo ijambo rivuze iki riravuze ngo kandi birakwiriye ko dukwiriye kuba amatabaza mu gihe nk'iki ngiki ngo cy'ubugoryi gikomeye ngo kandi dukwiriye kuba amatabaza amurikira abantu mu gihe nk'iki ngiki kigoramye cy'ubugoryi abantu b'iminsi bagiye bimura iby'Imana muri bo bakagira ibindi bintu bimika bagiye bakura iby'Imana muri bo bagira ibindi bintu bahagararaho bagiye bakura iby'Imana muri bo bagira ibindi bintu bashingiraho ariko birakwiriye wowe ukinteze amatwi unkurikirana birakwiriye ko ukwiriye kugira kwizera ukabihabwa n'imbaraga uheshwa na Kristo mu gihe nk'iki ngiki cy'ubugoryi bugoramye mu bantu cyangwa se imbere yabo ukaboneka uritabaza Imana nyiringabo nitugirire neza kandi Imana itwiteho Imana nidufashe Imana iturengere nashaka kukubwira ngo igihe nk'iki ngiki muri iki gitondo ijambo riravuze ngo dukwiriye gukiranuka ahagaragara n'ahatagaragara data wa twese uri mu ijuru yarambwiye ngo ninkubaze wowe unteze amatwi ngo kubera iki igihe nk'iki ngiki abantu bashaka kugira ngo bakore ibyo abantu babonaho ngariko bakirangiza gukora imirimo itegetswe cyangwa se igaragara imbere y'Imana kandi Imana irambwira ngo kuki abantu bakorera kugira ngo bashimwe n'abandi bakibagirwa gukora imirimo Imana nyiringabo izabahera ingororano mwene data unteze amatwi Imana nyiringabo irambwira ngo mu gihe nk'iki ngiki kigoramye kandi gikomeye nico gihe gikwiriye dukwiriye kuba amatabaza tukabonekera imbere y'abapagani twebwe ubwacu tukabahindura Imana irambwira ngo n'iki gitumye abantu igihe nk'iki ngiki bashatse guhindurwa n'abandi Imana irambwira ngo buri muntu wese niyibuke aho Imana yamuhamagariye buri muntu wese niyibuke aho Imana yamusize niyibuke aho Imana yamuhamagaye mushinga umurimo Imana irambwira ngo buri muntu wese nagaruke yibuke aho yatakarije buri muntu wese agaruke yibuke aho yari yavuganiye n'Imana buri muntu wese yibuke agaruke yibuke waba uwo hasi cyangwa uwo hejuru waba ukomeye cyangwa woroheje ngo niki Imana irambwira ngo niki gitumye abantu mu gihe nk'iki ngiki bahagaze
bakaba bari gucirana imanza imanya irambira ngase abantu bayobeye yuko imana mwijuru ngariyo mucamanza mukuru ijiye kumanuka kugira ngo iza guca imanza zabaye mwisi imana irambira ngo niki gitumye abantu hagati y'abandi batakibonanamo bakaba bakomeje kugira inzangano imana imbwira iki imana irambira ngo yemwe mwebwe abantu niki gitumye mugiye mwiki ngiki mutakigira urukundo niki gitumye abantu mugiye mwiki mubitse amashyari n'inzangano mu mitima yanyu imana irambwira ngo kandi mabwira ngo yemwe banteze amatwi mugiye mwiki ngiki niki gitumye imana nyiringabo mwebwe abayahamagaye kuyikorera ari mwebwe yarindishije umurimo mukaba mugeze aho mutakibasha kumva ndetse no gukorera imana Mani irambwira ngo nimwongere abantu birememo kugira urukundo hagati muri bo Mani irambwira ngo dore urukundo rwa benshi rwarakamye kandi uru rukundo abantu nibakirugirira abandi Mani irambwira ngo nzababwira ngo dore nyamara umucamanza mukuru arahagaze ku rugi arimo arakomanga Mana nyiringabo irambwira ngo dore igihe kirageze bene data ngo kandi iraje izanye ingororano za buri muntu wese Imana irambwira ngo dore n'igihe Imana ikiri kuvuga kandi ijwi ry'imbuzi riracyari ku bantu Imana irambwira ngo dore igihe nk'iki ngiki yohereje marayika wo guhamiririza ibyo ngibyo Imana irambwira ngo dore marayika yohereje n'imbanziriza wo guteguza iby'Imana nyiringabo yavuze yaravuze ngo dore yemwe abanteze amatwi n'igihe Imana iri kugenda ishyira ikimenyetso cyayo ku bantu bayo Imana irambwira ngo nyuma yuko Imana nyiribihe izamara gushyira iki kimenyetso ku bantu bayo ngo nibwo icyo gihe ngo nuko ngo kuko izamurikira intore zayo niko yambwiye irambwira ngo izagirangaza imbere ku manywa na nijoro irambwira ngo imbere y'intore zayo ngo ntabwo hazigera haba ngo umwijima ngo kuko hazaba umucyo ngo ibihe byose Imana imbwira iki irambwira ngo abanteze amatwi mbabwire ibi bikurikira ngo ni igihe ngo kigomeye ngo nuko ngo kuko Imana nyiribihe ngo igihe kigeze ngo nimara gushyira iki kimenyetso kuri aba bantu irambwira ngo Yohana ibyahishuye Yohana 22 irambwira ngo ukiranirwa akomeze akiranirwe ngo nukiranuka akomeze akiranuka ndetse uwanduye nawe akomeze yandure nuko Imana irambwira ngo dore igihe kirageze ngo kuko ari igihe hanze y'urugo rw'Imana hagiye kuba imbwa abasambanyi abarozi ndetse abasenga ibishushanyo n'abantu bose bakunda kubeshya bakabikora Imana irambwira ngo ni igihe cy'uko ibyo nibimara kubaho abo bose bazahezwa hanze y'urugo rw'Imana Imana irambwira ngo ni igihe irimo irahamagara abantu ngo kugira ngo baveyo ngo bongere ngo baze bashake ubwihisho mu Mana Yesu natugirire neza Imana itwiteho ngo kuko hanze y'urugo rw'Imana Imana yarambwiye ngo mbabwira ngo ni igihe ngo intare zigiye gutontoma ngo ni igihe ngo ndetse Imana imbwira iki irambwira ngo ni igihe gikomeye ngo kizaba kije mu bantu bazaba bari hanze y'urugo rw'iki rw'Imana Imana irambwira ngo nzababwira ngo yemwe abamaze kumenya Kristo nimuveyo mwihute ngo mwongere mugaruke mushake ubwihisho n'ubwugamo Imana nyiringabo itugirire neza kandi Imana ikomeze kutwitaho Imana nyiringabo iturengere bivuze iki biravuze ngo ni igihe gikomeye Imana data wa twese uri mu ijuru irambwira ngo mu gihe nk'iki ngiki abantu bashaka mu rukundo bakarubura ngo bihutire bongere bashaka urukundo kandi umuntu yibonemo mugenzi we Imana nyiringabo iduhanane umugisha kandi Yesu atugirire neza ubwo nibwo butumwa Imana yari yampaye kugira ngo nzatangarize abatwumva mu gihe nk'iki ngiki Imana nyiribihe iduhanane umugisha Amen Imana iguhe umugisha kubw'ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana ndetse
n'ubutumwa Imana yatumye ku bantu. Ndagira ngo rero n'ubundi mu gusoza usengere abari badukurikiranye dusoza ikiganiro cyacu. Namwe nkomeza kubashimira mwe mwakomeje kuba natwe mwakurikiranye iki kiganiro. Imana ibahe umugisha kandi uburyo mukomeza kutwandikira comments zanyu turazibona. Uyu mukozi w'Imana nibiza kuba ngombaze gutanga nimero ya telefone kugira ngo wagire ibyo abimukeneraho abe yamuvugisha. Yego. Murakoze cyane. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, Imana y'imbaraga nyinshi, Imana ifite kugira neza mu kuboko kwayo, iki gitondo tugushimiye amagambo yawe meza, Mwami Imana utugejeje ku bantu bawe. Turasenze Mwami tugira tuti, amagambo yawe abazayumva Mwami muri iki gitondo n'abamaze kuyumva, kugira ngo aya magambo abafashe, kandi aya magambo abubaka imitima, kandi azahura imitima ya benshi, yongere abagarure, aya magambo yongere abubake, aya magambo yongere abubake, Mwami abagire abarememo ibyiringiro, ari abagabo n'abagore batwumva, ari abakomeye n'abaroheje batwumva, ari abakure n'abahafi batwumva, abo Satani yari yatwajishije igitugu Mwami, ndetse n'abo yari yaragize imbata, abo bose turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Mwami w'abami nyiringabo, Imana yacu bwite Imana ikomeye, turasenze muri iki gitondo tugira tuti, Mwami Imana zahura imitima y'abantu bahabye, uzahura imitima y'abantu bari bari kure, uzahura imitima y'abantu Mwami Imana nyakubahwa, Satani yagize imbata, zahura imitima y'abantu bavuye mu ibyiringiro, zahura imitima Mwami Imana y'abantu bari bakakaye, zahura imitima y'abantu basubiye inyuma, zahura imitima y'abantu bavuye mu byawe, zahura imitima Mwami Imana y'abikerensa, zahura imitima y'abantu bari bari kubona yuko utinze, zahura imitima muri iki gitondo Mwami Imana nyakubahwa Imana ikomeye, bari bari kuva kuti Mwami utari wo, zahura imitima yo kongera kucura, zahura imitima yo kugira ngo wimenyeshe, zahura imitima yo kugira ngo wamurikire, kandi uzamuhura imitima Uwiteka nyaguha ku ngoma y'amatwi y'abantu baduteze, Mwami Imana kutwumva, aya matwi yafungure Uwiteka uyakoreho, kugira ngo Mwami abashe kukumva mu gihe nk'iki. Kristo mukiza mwiza, tugize tuti Mwami Imana, ntabwo babishobora, nta nubwo babyishoboza, ariko wowe nubishobora Mwami, nubashoboza, bazabishobora, kuko ari wowe mugenga mitima y'abantu, mu izina rya Yesu, tugize tuti Mwami, ni wowe Mwami wironkeye abantu mu bise by'amaraso, niyo mpamvu tubasengeye mu gitondo nk'iki ngiki, kugira ngo ubane nabo, kugira ngo ubiteho, kugira ngo ubarengere, kandi kirenze kuri icyo, dusengeye umukumbi wawe, abo wahamagaye, warindisha umurimo mu gihe nk'iki ngiki, kugira ngo wambike imbaraga kandi ubakomeze, wafashe Mwami kugira ngo Mwami ibyo warindishije hagati mu murimo bakomeze kubikora, ko bazakumurikira iminyago kuko bazayibazwa mu izina rya Yesu Kristo, ntagire intama n'imwe takarira mu rwuri mu gihe nk'iki ngiki, izari zivunitse Mwami Imana bazunge, izari zizi Mwami zigiye kuva mu rwuri bongera zisigarure zigaruke mu rwuri, izari Mwami ziri kugenda zikeya keya bongera bazikuyakuye mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Urakoze, turagushimiye Mwami Imana ko wumva gusenga, kandi Mwami Imana ko wita ku cyo Mwami abantu bawe bagusaba, mbyambaje mu izina rya Data wa twese, iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amena, amena. Murakoze. Abakenera kumpamagara no kuvugana nanjye, nimero ya telefone ni 0785 00 4 8 63. Ndasubiramo, abakenera kugira ibyo bavugana nanjye cyangwa kumpamagara, nimero ya telefone ni 0785 00 8 63. Abankurikirana kuri nimero, mfite nimero yindi ya Tigo, uwakenera kumpamagara kuri Tigo nayo ni 0788 ni 0724 45 46 87. Utambonye ku murongo umpamagaye, izo nimero zombi kuri WhatsApp ziriho, wambona
tukavugana imana y'amahoro ibaho umugisha. Amen. Amen.